Murakoze, tugiye kwiga ingombajwi ja. Reka dutangirire kuri ja zo mu cyapa. Reka dutangire kuri ja nkuru yo mu cyapa. Ja nkuru yo mu cyapa nuko nguko yandikwa, iyo ni ja nkuru yo mu cyapa. Ja ntoya yo mu cyapa nuko nguko yandikwa, iyo ni ja ntoya yo mu cyapa. Reka tujye kuri ja zo mu mukono. Ja nkuru yo mu mukono nuko nguko yandikwa, iyo ni ja nkuru yo mu mukono. Reka tujye kuri ja ntoya yo mu mukono. Ja ntoya yo mu mukono nuko nguko yandikwa. Mu by'ukuri urabona yuko zino ja zitandukanye. Ja zo mu cyapa nta twakirizi zifite, mu gihe ja zo mu mukono zifite utwakirizi. Ikindi nuko ja zo mu cyapa zitaberamye, mu gihe ja zo mu mukono ziberamye mo gatoya. Mukore subscribe, mukande no kunzogera kugira ngo ibyo tuzajya tubagezaho bijye bibageraho mu buryo bworoshye. Ntibibagirwe no gutanga comment mushaka kugira icyo muvuga ku byo tuba twabahaye. Murakoze, muna sharing kugira ngo n'abandi babimenye. Turabakunda cyane ku mutima.